aho murega hose nta kige ntago bamuhana kwa meho wari uyizeye iki wizeye Imana yo mu ijuru je ndi umuntu ukuze sinanamubeshera urubanza kuba rutangira yirirwa antuka kubigo aza antunga n'inkoni akafata agakonya kwe muri Tanzania nabwo ari byo arabesherwa nibyote n'imihimbano ndarahiye Imana yari misi nijuru. Alo, salamu alaikum abla. Alaikum salam. Mwandishi wa habari nataka mimi niko na mwandishi wa habari pata kuzungumza na wewe. Nataka kuzungumza na wewe kidogo. Ngo muganire. Habari mama. Nzuri habari. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Umuyobozi mwizina yasinye mu izina ry'akagari. Yazinye mu izina ry'akagari kandi atari executive. N'ubu buhamya bw'amuyabora bigaragaza. Ntabwo nigize mubona ayobora. Hanyuma akarere kakavuga ngo hayoboraga Gitembe Vestine kuva 2006 kugera 2012. None se hari kagari kagira executive babiri. Niyo rero ntabwo ari umukono wa mukuru wacu. Mukuru wanyu Soirée umuwafuye. Mukono. Bahimbye umukono kuri izi nyandiko laboratoire hari. Erego yo muntu ahora yirata. Avuga ngo ubuyobozi buri mu maboko yanje ngo no bumuzagera kwa president muzansita. Hanyuma se ibi mwabijyanye mu rukiko rubivugaho iki? Babijyanye rike ko babitesha agaciro byose. Ibyo turashaka rwose ko president turenganura bararenganye batombura inzu yacu. President wa Republika Paul Kagame u Rwanda turasaba president ko aturenganira nk'umuryango wa Saleh Sultan. 1-0. Bakunzi rero bakarejya Omar Pano na Intego TV aha twageze Rwamagana hafi ya Buswayirini nkuko twari twarabibateguje twaje mu kibazo cy'abavandimwe ababyara bafite inkomoko mu bihugu by'Abarabu. Murabona umusaza twicaranye ntago dusa cyane na abavandimwe na ababyara mu muryango wa Saleh Sultan mu Rwamagana mu mujyi. Umusaza nubwo mubona ari inzobe cyane ariko yavukiye hano mu Rwanda. Ikibazo cyatuzanye rero nkuko nakunze kubibabwira umusaza avuga ko mu imitungo ya Saleh Sultan yaje kuriganwa nkuko abivuga byaciye mu manza na mubyara wabo Boumediene. Twahageze rero tugerageza kumva impande zose nubwo uruhande rwa Boumediene rutifuje kujya muri kamera ariko baduhaye ubuhamya bwabo. Ubu kuri isaha tugiye kuvugana na Muzehe Issa arabanza twibwire atubwire nuko ikibazo cyatangiye hanyuma tuzashaka umwanya uhagije dushyireho akacu ngewe na Uwizeyimana Marie Louise tuvuge uko twabibonye muri cadre y'umuryango, cadre y'amategeko n'ubucukumbuzi bw'ijisho ry'umunyamakuru. Mzee karibu rero aha tugusanze hitwa ngo iki? Hano ni Rwamagana. Aha twicaye. Aha twicaye ni iwacu inzu y'umuryango. Bakwita nde? Jomba nyita Issa Saleh. Umuryango wanyu ni mukomoka kuri nde? Tumoka kuri Saleh Sultan na Azahila. Mwageze mu Rwanda, yageze mu Rwanda ryari? Data Saleh Sultan yavukina. Nawe yavukina ariko abasogokuru bashikera babyara badata bacu bapapa bacu natwe turakura gutyo natwe turarongora tubyara abandi nabandi babyara abandi tubita abazukuru nabuzukuruze. Hanyuma Boumediene mupfana iki? Boumediene dufani we no mubyara wacu mu muryango papa we ni Nyirarume ni umusaza wa mama ariko kwase nyina Boumediene ni yitwa Mugeni. Yego. Kandi nawe nyina avindimwe na nyogokuru wanje ubyara papa. Yego. Hanyuma byagenze bite rero byatangiye bite kugira ngo umuryango ube wisanze mu manza muri ababyara muburana byatangiye bite? Ubwire kuntu byatangiye uyu mugabo yazaga hano iwacu buri munsi burije arambwira dore simfite aho mba ndagira ngo unsaide wenda ukareba kuntu wangurisha iriya nzu y'umuryango. Nanjye ndamubwira ntazungira iriya nzu y'umuryango ushaka wimuhata kugura ngo ati njye ndayagwana kibazo umuryango n'utera amahane
njyewe nzumvikana nabo urumva ndamubwira n'amafaranga ushaka kuyama maze kukusobanurira bihagije ko inzu atari yanjye ari y'umuryango we ndamubwira amafaranga niba ushaka kuyama yama ku bushake bwawe ariko njye maze kugusobanurira ko ntanzumbwira ariko nyuma yaho bigera aho ngaho mbona ko nakoze nanjye amakosa ndamukurikira iwe twari turi babiri muri salo iyo nzu yatwaye umuryango ndamubwira rero umuryango urimo gutera amahane ku kintu cyabo urumva ndamubwira nawe nagura ngusubiza amafaranga yawe wampaye ibintu ubumvikane bugaruke mu miryango yaraguhaye ngahe mu yari yamaye 500,000 1,500 cy'amadolari miliyoni miliyoni n'igice ndavuga ndashaka kuyo kwishura uvuye mu nzu y'umuryango ubuvandimwe bube nk'uko bari bumeze mbere yego arambwira njyewe ntago nayafata ati niba mufite miliyoni 40 ufite miliyoni 40 niwe yashakishe nduzo mufata inzu yanyu urumva na niyo urubanza rwatangiriye koko yaranze bumvikane hanyuma umuryango mwebwe muri abavandimwe bangaye kwa Sultan twebwe turabavandimwe 10 ariko batatu ntago bakiriho yego hanyuma ariko ubwo turi 7 hanyuma baje gutanga uburenganzira mu muryango mwaganire mute kubijyanye no kugurisha umutungo ntago ibigize batanga umuryango ahubwo ni papuro nkuruza itanga ubwega ati mwene kanaka ariwe Bomedeni Abdallah ndushaka katugurira inzu yacu kubera ko inzu ni umuryango naye urumva niko byameze ariko inyandiko akagenda yibesheje inkiko ngo iratanga uburenganzira kandi inyandiko muruza yatumye papa watarafa papa yamaze gufa niwe yayikuye kwa mukasi urumva agenda ayibesheje inkiko ngo yatanga uburenganzira urukiko rukabifata ibya mubwiye ari babumvira we ibyacu twebwe tabibabwira ko ntabwo itanga uburenganzira ati none ati tukaburana gutyo ndabona hano inyandiko ari inyandiko yanditse mu Giswahili ariko yaje gusemurwa mu Kinyarwanda isemurwa iyi nyandiko ihinduwe mu Kinyarwanda ivanywe mu rurimi rw'Igiswahili tariki 20 z'ukwa gatatu 2019 isemuwe na Professor Niyomugabo Cyprien PhD inzobere mu bumenyi bw'indimi umwarimu n'umushakashatsi wo mu rwego rw'ikirenga mu ndimi z'Ikinyarwanda n'Igiswahili Kaminuza y'u Rwanda umunyamabanga wa komisiyo y'Igiswahili ya Akalan Afrika yunze ubumwe intebe y'inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco agashyiraho email ye na nimero na kashe ye irahari iyi ni inyandiko isemura ibyari byanditse mu Giswahili bakunzi ba Karegeya Omar Pano na Intego TV mu kwihangande tubasomere iyi nyandiko yasemuwe ikuye mu Giswahili twebwe abana ba Swaleh Sultan bin Hamis Al-Namani nitwemera na gato ko inzu yacu iri Rwamagana igurishwa tutabigiyeho inama ngo tubyumvikaneho ndetse ngo tunabitangire uburenganzira twese hamwe abana baswarehe kuko iyo nzu ari y'umuryango byongeye kandi uwo muntu wayiguze witwa Bomedien bin Abdallah Kila Al-Namani niyemerewe na gato kuyigura ngo ayigire iye adahawe uburenganzira natwe twese abana ba Swaleh Sultan Abdallah Swaleh Sultan Al-Namani mukuru wacu tuvindimwe niwe wenyine wemerewe guhagararira ndetse no gucunga inzu yacu uyu Abdallah kandi yemerewe kuba yakodesha izi nzu ndetse no kuzigurisha mu gihe twebwe twese abana ba Swaleh Sultan tubimuhereye uburenganzira uwitwa Isa Swaleh Sultan nta burenganzira ubwo ari bwo bwose ubone bavuga nta burenganzira ubwo ari bwo bwose afite bwo kugira inzu agurisha twebwe abavandimwe twese tutabyemeye ngo tubitangire uburenganzira bityo rero Abdallah Swaleh Sultan Al-Namani afite uburenganzira busesuye bwo guhatanira iyo nzu no kuyigaruza igasubira mu maboko ye natwe rero
tumuhaye ubwo burenganzira busesuye ngo akurikirane ibirebana n'iyo nzu byose. Ni twebwe abana ba Swaleh Sultan turi i Muscat muri Omani, kandi urwandiko twashyizeho umukono nirwo gihamya. Abo ni Nadia Swaleh, Abla Swaleh, Mohamed Swaleh, Saba Swaleh, Taufik Swaleh, Sultan Swaleh, Hamad Swaleh, Ali Swaleh bashyizeho imikono. Hanyuma rero muzehe, murakoze cyane kudukurikira. Iyi baruwa ibyivuga muri make iravuga ko bahaye uburenganzira Abdallah Swaleh bwo kugaruza inzu wowe Isa wari wagurishije na Boumediene ikagaruka. Ubu bihagaze bite? Bihagaze bite? Twebwe icyo nshaka kuvuga muri make, iyi nyandiko urabona, iyi nyandiko niyo bashaka inkiko kamu insinzi, kandi iyo insinzi yabonaga yabera umuryango amayobera. Urumva, urabona ko muri make ni nk'igitugu yakoreshaga. Akagikoresha hehe? Simbizi amayeri yakoreshaga na kutuyazi, kubera ko nago ubundi urukiko rugira abasemuzi. Urumva, niko bigenda. Ninde wajyanye kwa niyo mugabo kwisemuza? Mu muryango. Mugize bajina. Yego. Bayijyana kwa niyo mugabo. Hanyuma urukiko rwayihaye agaciro cyangwa bayiteshaga? Ibi yose babitesheje agaciro. Navoka wacu arabizi. Ni nimero nazigwa mushase mwana buvugana. Akakubwira ukuntu bimeze, koko niwe yari uhagarariye umuryango. Wowe umona ko niki gituma mu manza ari mwe mutsindwa? Natwe biradutangaza. Ingo mwabikubwiye kare, uyu rubanza insinzi ya mugabo abona biyabera umuryango amayobera. Koko amasezerano, ubundi amasezerano mu butabera, ubundi imanza mu butabera n'amasezerano. Niba afite amasezerano y'umuryango wamusinyiye bose, atabura n'umwana n'umwe, atabura n'umwana n'umwe, abyerekane niba bifite. Urashaka kuvuga ngo ntabwo yaguze n'umuryango wose? Ntabwo yaguze n'umuryango. Ariko wakavuga ko yabishyuye mu byiciro yishyura uriya bahaye uburenganzira Abdallah. Ikintu kimuha ingufu nkuko yabibabwiye n'iki papuro. Nama arakibabeshesha nicyo politiki cyangwa kandi iyi nyandiko ni mpuruza. Ngira ngo nk'ikinyarwanda uzi ko bivuga. Yego. Ni notice. Nuguhagarika. Nuguhagarika. Yego. Hanyuma mwaraburanye bigenda bite mu mateka y'imanza mwagiranye? Twaraburanye, urumva, turagenda tuburana, urumva, akaburana iki? Twaburanaga inzu yahuguje. Agatsinda nde? Agatsinda we. Kubera iki? Kubera iki gipapuro naribabwiye. Yego. N'iki ngiki. Urabona iki nicyo cya masezerano y'ubugure bw'inzu ku itariki 6 z'ukwa 2026. Ngewe Abdallah Swaleh uhagarariye umuryango wa Swaleh Sultan nakiriye amafaranga angana na miliyoni 1 yari yasigaye kuri miliyoni 2 n'igice. Twaguze inzu iri muri parcelle nimero 29 mu kagari ka Cyanya umurenge wa Kigabiro, ifite amaduka abiri n'inzu z'inyuma. Ndamutse shatse guhinduza izina yanyorohereza, hakaba nta muntu n'umwe wo mu muryango wa Swaleh uzagira icyo ambaza kuri iyo nzu. Bikorewe imbere y'umuyobozi w'abasilamu akarere ka Rwamagana Nyiringabo. Uguze ni Boumediene Abdallah, ugurishije Abdallah Sultan. Abakurikiye ikiganiro nigeze gukora kuri Karegeya Omar Pano, aha niho navugaga ko amazina hejuru handitse ngo ngewe Abdallah Swaleh, hanyuma byagera hasi bakandika ko ugurishije ari Abdallah Sultan. Bansobanuriye bambwira ko uyu muntu ashobora kuba ari umwe. Muri make iyo iravuga iki? Baravuga ngo hari aho bavuga ngo ntago yemerewe guhindura, ngo ndamutse nshatse guhinduza izina bishatse kuvuga iki? Muri amasezerano ndamutse nshatse izina guhinduza izina nuko avuga nkuko nkuko umuryango ugize kumugurisha. None
ko ihakana umuryango wari kumuhindurira n'indi aya masezerano ari cyanenga se ndayanenga cyane ijana ku ijana afite nawe dore ubusembe afite reba ni ubuhamya bw'akarere umuntu watekashe yitwa nde yitwa Hawamu Sebisaho yigize umuyobozi mu izina yasinye mu izina ry'akagari yazinye mu izina y'akagari kandi atari executive n'ubu buhamya bwa meya burabigaragaza ubuhamya bwa meya buravugira buti igisubizo mwandike igisubizo ku ibaruwa yanyu ku itariki 11 Mutarama 2023 bwanashingiye ku ibaruwa yawe ya 11 Mutarama 2023 wanditse usaba amakuru ushaka kumenya amazina yombi y'uwahoze ari umuyobozi w'akagari ka Cyanya gaherereye mu murenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana nkwandikiye ngira ngo nkumenyeshe ko wari umuyobozi wako kagari muri 2006 ni Kitembe Vestine kugera mu mwaka wa 2012 ubu akaba atagituye mu karere ka Rwamagana ahubwo akaba atuye mu karere ka Ngoma mu murenge wa Remera. Aha uretse genda gakeya hasinye nde mu buhe mwaka 2006 akarere kakavuga ko 2006 hayoboraga nde wasinye ninde Sebisaho Hawamu ni muntu ki uramuzi njya mubona ariko ntabwo yigeze umubona ayobora se ntabwo nigeze mubona ayobora hanyuma akarere kakavuga ngo hayoboraga Gitembe Vestine kuva 2006 kugera 2012 none se hari kagari kagira executive babiri niyo baba batana ariko uwo akarere kasinye ko yari ahari ubwo nuwo naho bashobora gusimburana ariko mu gihe cya 2006 ko akarere kabivuga 2006 kugera 2012 hayoboraga Gitembe Vestine Gitembe Vestine twaramukokiye tumaze kubona ubuhamya na mushiki wanje na muramu wanje Iremera tugende Iremera y'Ikibungo uwo Gitembe Vestine turamushakisha turamubona urumva turamwereka igipapuro asubira inyuma ati igipapuro kiteye n'ubwoba ati se umuntu yateye kashi y'akagari yatera gute kashi y'akagari nasinye y'umuyobozi w'umudugudu iriho birashoboka okay komeza ubwo icyo ni nge ya mbere komeza iyi ngiyi kuvuga ngo yari yandikije ubutaka we n'umugore we we aravuga iyo ni yande ni ubutaka ni ikigo cy'ubutaka umushinja cyaha uyobora ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwa Ngoma umusaza afite impapuro nyinshi iyo y'idini iravuga iki yaje iti iyi y'idini irahakana ubu bugure ngo nta bugure bubera ku idini yego bwari bwabereye ku idini se nturura kashe y'idini se none kashe ya association y'idini yaza gutuma imitungo y'abaturage yego komeza muri iki kibazo nubwo utari kurasa ku ntego duhurira ku gishushu wambwira guti iyi dosiye yavuzwemo ibijyanye na ruswa ubishingira kuki ruswa kubera ko iyi dosiye irabigaragaza hera tuge urugero iri hano reka nikwereke iravuga iki yasoma urebe ubushinjacyaha ku rwego rw'urukiko rukuru ruhagarariwe n'umushinjacyaha bujurire imiterere y'urubanza Gakwavu Honore wajuriye mwene Gakwavu David na Mukarutirabura Therese wavutse 1938 barizwa mu mudugudu wa Kamihanda akagari ka Kibagabaga umurenge wa Kimironko akarere ka Gasabo umujyi wa Kigali icyaha aregwa gusaba no kwakira indonke icyaha giteganywa kandi kigahanishwa n'ingingo ya 5 ikiregerwa kujuririra imikirize y'urubanza kandebe ngiye muri rutegetse kuko umwanya muri ngoro uyu yatanze ruswa nibirimo hano yatanze ruswa hano birimo ninde ariko tubwire nyine ninde watanze ruswa yayihaye nde bimeze bite reka mbisome hano bibiri hano ndabona urukiko hano birangise kuko nabona bibuka urukiko rwemeye icyemezo cy'urukiko rwemeye kwakira ubujire bwa Gakwavu Honore nyamara bukaba nta shingiro bufite
rwemeje ko rubanza ruriya rwaciwe n'urukiko rwisumbuye rwa Ngoma ku ya 14 z'ukwa 2022 rudahindutse mu ngingo zarwo zose. Ruhanishije Gakwavu Honore igifungo cy'imyaka 7 n'umunsi umwe n'ihazabu ya miliyoni 1 n'ibihumbi 470 y'u Rwanda atayishyura mu gihe cy'iminsi 8 kuva urubanza rubaye ndakuka agakurwa mu mutungo we. Rutegetse ko amafaranga yafatiriwe ya Gakwavu Honore asubizwa Boumediene Abdallah. Dusobanurire bishatse kuvuga iki Gakwavu ni muntu ki, ruswa yatanzwe yari iki, baburanye iki? Gakwavu uwo mbese ngo ni umuyobozi wa RIB. Umuyobozi wa Rwamagana wa RIB. Yego. Yamuhaye ruswa kugira ngo amukorere urubanza neza. Adakurikiranwa inyandiko mpimbano biranditse hano. Amuha ruswa inde uwo Boumediene yatanze uko ibijeje maze bisobanura. Yego. Yamuhaye 100. Bwa kabiri mu matare yarenzeho makeya umugore we ngo nawe atangandi 190. Yego. Bwa gatatu atanga andi atangwa Boumediene mu byiciro bitandukanye mu rubanza birimo muri birimo hano. Yego. Komeza nta kibazo ngo nibyo. Ubwo nibyo kuko nge narebye icyo urukiko rwanzuye ko ahanishwa imyaka 7. Komeza rero. Yaramaze gutanga ruswa waruvuze inshuro zingahe ariko hanyuma byaje kugenda bite? Baje kugenda gite? Uyu nguyu bagenda sinzi kuntu byagenze yakinyuma wenda yagiye atangara baramufungisha simbizi niko babivuga. Bafungisha Gakwavu. Uyu nguyu yafungisha Gakwavu. None se Boumediene afite imbaraga kizafungisha umuyobozi wa RIB? Simbizi ngewe manake biterwa wawe muraturanye mwaraguze ni azakora kuki? Ahubwo bwa mbere yarabeshe mu rukiko na avoka we bamaze kubwira ati ninde wahaye umuyobozi wa RIB ruswa. Barabaga ko ure mu muyobozi we ure umuburanira na ashobora kuvuga ati na Boumediene ati mu muryango bayitanze kandi amuhishira amukingira ikibaba. Ariko byaraze kumenyekana ko yarayitanze ku kise wowe wabonye ute urubanza ko hahanwe Gakwavu wenyine kandi itegeko rivuga ko bombi bahanwe. Ibi bigomba kumenyesha kuko waganira wenda na ntuza avoka wacu ukamenya ibi yakubwira kuko ni umunyamategeko. Ngiye ntabwo nabisobanura byose ngo mbimenye. Ishobora kuganira na avoka ati byagenze bite. Mu bipapuro wampaye hari nibyo wanyeretse ngo byavuye muri Forensic Laboratory byavugaga iki birimo iki ni makuru ki? Ibi turabipimye kandi n'ubushinja cyangwa bijyanyiriye. N'ubushinja cyangwa bijyanye muri laboratoire. Muri laboratoire. Cyaki papuro yavuga ko yaraguze ku idini kingiki. Urabona izi signatire ni ntago bihuje. Donc nibyo mwagiye gupimisha laboratoire isanga bidasa ikitari cyo niki ni umukono wande. Rero ntabwo ari umukono wa mukuru wacu. Mukuru wanyu Soirée umuwafuye. Yego. Bahimbye umukono kuri izi nyandiko laboratoire igaragaza ko atari byo. Okay. Donc ubugure ni ubuhimbano. Okay. Hanyuma icyo nagisoma mu umuhamya w'umukozi wakoreraga mukuru wacu. Yashizemo na carte y'akazi n'iki byose. Yavugaga iki? Wewe sobanura uyu mugabo. Wewe sobanura inyandiko itanga ubuhamya yo kuwa 11 z'ukwa 2023 ikosora ubuhamya bwatanzwe tariki ya 10 z'ukwa 2023. Ngewe Kalisa Jean Dodi arahari ariho? Warahari. Abahehe? We ubundi yakora muri Uganda. Kalisa Jean Dodi mwene Kayumba Vena na Busugire wavutse 1963 afite irangamuntu iri yatangiwe Nyarugenge Kimisagara usanzwe mba mu gihugu cy'abatonyi cya Uganda nkaba kandi narabaye umukozi wa Abdullah Soirée kuva tariki ya 30 z'ukwa 8 1995 dutandukana amaze kwitaba Imana muri 2007. Maze kumenya ko abavandimwe ba Abdullah Soirée bafite ikibazo cyuko uwitwa Boumediene Abdallah mubyara wabo yabatwariye umutungo w'umuryango wabo ugizwe n'amaduka ndetse n'inzu yo guturamo basigiwe n'ababyeyi babo iherereye mu karere ka Rwamagana intara y'Uburasirazuba nafashe umwanzuro wo kuba nje mu Rwanda kugira ngo
mpatangira ubuhamya kuko yagiye no mu rukiko cyangwa n'inyandiko yakoze gusa yagiye imbere ya noteri yabutangiye imbere ya noteri okay nabibonye hariho makashe atukura yo kwa noteri hanyuma naje mu Rwanda mpatangira ubuhamya kuko hari ibyo nzi kuri ubwo buriganya bwakozwe na Boumediene Abdallah mu kwezi kwa 8 2012 gusa sinibuka itariki n'umunsi Abdallah Saleh yaramaze imyaka 5 yitabye Imana kuko yapfiriye mu bitaro by'umwami Faisal tariki 23 z'ukwa gatandatu 2007 kwa 2007 uwitwa Boumediene Abdallah yansanze Kigali mu mujyi ansaba ko namufasha nkamwandikira kandi nkanamusinyira ko inzu y'ubucuruzi ndetse n'inzu nini yo guturamo hamwe na annexe by'umuryango wa Saleh Sultan ko yabiguze na Abdallah Saleh ndetse nkamushakira n'impapuro zigeze kuri 3 zigaragaraho amasinya y'umwimerere Abdallah Saleh yasinyeho nawe akampemba amafaranga 150 maze kumukorera ako kazi namwemereye ko ngiye kubanza ngashakisha izo nyandiko dore ko ntari ngikora muri iryo duka namara kuzibona nkabimukorera impapuro zigaragaraho isinya y'umwimerere za Abdallah Saleh naje kuzibura burundu Boumediene ndamuhakanira mubwira ko akazi yampaye ntagashoboye naje gutungurwa no ko tariki 6 z'ukwa 2023 nahamagawe na Sabaha mushiki wa Abdallah Saleh ambaza ko naba naramenye ko Abdallah yagurishije inzu y'umuryango muri 2006 kuko twiriranwaga asinyira mu idini y'abayisilamu ndamuhakanira kuko ntabyo narinzi mubwira ko nta byabayeho ibi byatumye mfata icyemezo cyo kuva muri Uganda tariki 10 z'ukwa 2023 kugira ngo nze i Kigali ntange ubu buhamya ikitonderwa iyo ndi muri Uganda nkoresha nimero 0789144415 nteganya gusubirayo kuwa gatanu tariki 13 z'ukwa 2023 urukiko rukeneye kugira ikindi rumbaza rwampamagara kuri iyi telefone cyangwa rukantumaho nkagaruka kumugereka shizeho ikarita yanjye igaragaza icyemezo cy'ubwiteganyirize kigaragara ko nabaye umukozi wa Abdallah Saleh ku ya 30 z'ukwa 8 1994 nshyizeho kandi indangamuntu yanjye nshyizeho ikimenyetso kigaragaza amakashi naterewe n'igihugu cya Uganda kigaragaza ko uwo munsi nanyuze Katuna nza mu Rwanda kandi no mu Rwanda bakanterera kashi Kabera Jean Dodi uyu yari umukozi wa mukuru wanyu yamukoreye igihe kinini cyane hanyuma se ibi mwabijyanye mu rukiko rubivugaho iki babijyanye urukiko babitesha agaciro byose ibyo wabibaza n'avoka watuburaniraga arabizi byose ibyo ni ubuhamya bwo wari umukozi wa mukuru wanyu okay komeza none ikibazo kindi mfite hano hanyuma sense wereke kanu gatoya hano ibi uravuga wavugaga hano asobanura ni wasinye hano urabona yitwa Karinganire Hassan ashirana nimero z'indangamuntu ndetse nimero ya telefone ni witaga ko ari muyobozi w'akagari atuye hehe uwe atuye mu mudugudu wita Karutimbo hanyuma uwo Hassan atuye mu mudugudu wita Kamata n'uyu Amuduni yarafuye atuye mu mudugudu wa Kabuye ariko none cyobwe tute mu mudugudu wa Busanza byo nkibaza ariko ni mu kagari kamwe ni mu kagari kamwe yego urumva urabona hano soma hano urabibona guhamya inyandiko twebwe Karinganire Hassan nimero iri ya nimero ya telefone n'indangamuntu abishyizeho Sebisawo Hawamu
indangamuntu nimero ya telefone, Nyiringabo Hamuduni indangamuntu ya telefone. Tubarizwa mu karere ka Rwamagana umurenge wa Kigabiro. Turemeza ko ari twe ubwacu twasinye ku masezerano y'ubugure bw'inzu yabaye tariki 6 z'ukwa 2026 hagati ya Abdul Swaleh wari uhagarariye umuryango wa Swaleh Sultan ku ruhande rumwe na Boumediene Abdallah ku rundi ruhande. Aya masezerano kandi twayasinye nk'abatangabuhamya, akaba yarakorewe imbere y'ubuyobozi bw'akagari ka Cyanya umurenge wa Kigabiro. Amasinya Karinganire Hassan, Sebisaho Hawamu, Nyiringabo Hamduni bijya no kwa noteri. Amasezerano bavuga amasezerano bavuga ni ayandi nayangaya imihimbano. None aravuga ngo yakora imbere y'umuyobozi w'akagari. Uyu muyobozi ninde? Kashe irihe? Kashe y'umuyobozi w'akagari iri hano. Kwavuga ko yakora imbere y'umuyobozi w'akagari. Izina ry'umuyobozi ari aya masezerano yasinye nk'abatangababya, akaba yakorewe imbere y'ubuyobozi bw'akagari ka Cyanya umurenge wa Kigabiro. Niyo basinyiye hano. Hariho kashe ya noteri. Hano hasi hariho sinywe muri 2022 bishyura ibihumbi 200. Hariho noteri gusa ariko ntabwo nabazungura barimo. Urumva n'ikindi ntabwo hariho akagari nubwo bivuga ko byakorewe imbere y'ubuyobozi bw'akagari ntabwo kagaragara. Naki n'ikindi uyu bita Nasoro Ali abagabo Nasoro Ali Karinganire Hassan sibyo ni byanditse ko ari abagabo ni amazina abiri. Uyu nguyu Nasoro Ali hano ko atarimo. Reka bisobanure muzehe, urakoze cyane. Muzehe aravuga ati mu masezerano yo kugure bwanditse n'intoki yo ku itariki 6 z'ukwa 2026 abagabo basinye ni Nasoro Ali na Karinganire Hassan. Noneho andi guhamya inyandiko, mu guhamya inyandiko haravuga abagabo batatu. Karinganire we ari ku masezerano y'intoki naya n'ubu buhamya, ariko Sebisaho ku y'intoki ntariho. Hamuduni ntariho. Hanyuma Nasoro ari ku masezerano y'intoki. Ushatse kubivuga iki? Ushaka kuvuga iki mbese muri iyo navugaga ibi byose ni ibinyoma byambaye ubusa. Byose ni ibinyoma. Urumva no ndabura ni kashe. Reka nkwereke ni signatire na gwari ya Nasoro arahari se yarafuye yahimbye abantu batakiriho kugira ngo batamuburanya, ariko Karinganire arahari. Nuvuga ngo Nasoro mu masezerano ni muzungura kwa Saleh, ni mwene Saleh. Nasoro yari mu ntoki. Nasoro yari n'umuntu namwita nkuko ni umuvandimwe. Yego ni umuvandimwe ariko we atuye Efiriya. Nasoro ku masezerano y'intoki ariko nagwa reka twumvise abadukurikiye. Ku masezerano y'intoki Nasoro ariho. Nasoro yarafuye nyine ariko yari yarasinye ku masezerano yayangaye wavuga ko yarasinye ariko isinya tinagwariye baramuhimbiye noneho uko bahimbye naro bikorese naro kuri mu guhamya inyandiko Nasoro ntagaragara. Hanyuma uyu Karinganire Hassan we hombi aragaragara. Uyu Sebisaho Hawamu mu kugura mu masezerano y'intoki nta uriho, ariko araza guhamya inyandiko akavuga ko byakora imbere akagari. Hanyuma Nyirimigabo Hamuduni ku masezerano y'intoki ntariho akahamya inyandiko. Komeza muzehe. Ubwo ndimo ndabwira abadukurikiye baze kumenya Nyiringabo Hamuduni nagwakiriwe yita nawe ntawe uhari. Okay. Iki kintu nishaka kwereka none. Urabona baramye amasezerano hano abara urabona yafuye 2007 ya Faisal. Okay. Yisobanuye inyandiko nyine iravuga iki? Iravuga igihe Abdara yafiri 2007. Noneho uyu buhamya bukaza tariki 27 ukwezi kwa 9 2012.
uyu ariko ubu nubwo guhamya inyandiko inyandiko yakozwe muri 2006 Soarehe akiriho byo birashoboka kwa kabiri yapfuye itariki zingahe ubu iyi mu guhamya inyandiko bahamya niyi kandi yakozwe 2006 hanyuma Soarehe yapfuye ryari itariki ziriho 19 z'ukwa gatandatu 2007 yego 19 z'ukwa gatandatu 2007 hanyuma ubugore bwari bwarabaye bavandimwe n'akasa mutwe yes ubugore bwabaye mu kwa kabiri 2006 we apfa mu kwa gatandatu 2007 ubugore bwabaye 2006 byo birashoboka yapfuye yaramaze kugurisha nibyo cyangwa ntabwo ari byo arabesherwa nibyo te n'imihimbano ndarahiye Imana yaremisi n'ijuru ibyose ni binyuma byambaye ubusa kandi nkuko umunyarwanda bivuga ukuri kuratinda ariko ni guhera sibyo ariko ibi ngibi ni binyuma uyu mugore avuze ngo yaramusinye uyu mugore ni umugore kwa Sare ndashaka mbaze umugore wa Sare arahari uyu mugore aba muri Oman yabereye umugabo w'icyubi ashigikira uyu urimo kugirira umuryango bwambozi kushaka ntago bisobanutse neza yabereye mbese ngoro ntago yagiye n'impuwe kuvuga mugombo wanjye yarafuye ahubwo akanamubeshera namwe kaga kiciro ke ko yari umugabo we ahubwo agashigikira uyu nguyu uvuga ngo umugore wa Sarehe ntavuga wa Abdara umugore wa Abdara ubu nago tuvuga rimwe ubu yashigikiye uyu nguyu ushaka kutwambura we ari ku ruhande rwa Bumediye cyane yabereye umugabo w'icyubi kubera iki nyine umuryango ese reka tugana ku musozo wenda ni iki wowe waba ubona cyaba gitumye umuryango wanyu ababyara bajya mu nkiko icyo nacyo cyanziduye yaranze ko umuryango wanyu wabamo yaranze kumvikana inde we Bumediye mwashaka ko mwumvikana iki tumvikana iki namubwiye kusubiza amafaranga yawe urumva ati nibishoboka ati niba mufite miliyoni 40 genda muzizana umutware inzu yanyu mwebwe umuryango mwifuzaga kumuhangaye kujya musubirana ndashaka kumuha yandi byanditse hano miliyoni muri gice mutiteye ku gaciro se aho ibintu bigeze wese wowe bamubajije we nimumubaze kontra y'umuryango byonyine nicyo kimenyesho cy'umuryango ni hahandi baha uburenganzira abantu bagurishe kandi ntiwakibonye ntabwo gisobanuye cya supiriye niyo ngabo gisupiriye ntabwo gisobanuye okay abadukurikiye bibuke ko twahereye ku nyandiko y'umuryango nk'uko yasemuwe na professeur niyo mugabo Cyprien ubwo nibwo bwari uburenganzira hanyuma muze allo nta kibazo wamwitaba nta kibazo hanyuma muri Oman yes ari muri Oman ni shiki wanjye undi ni wa wundi nundi wagomba kumubwira nyine ko duhari mubwire sibyo mubwire ko twahageze nawe atubwire azi Kinyarwanda cyane kundusha turamubaza tugira amahirwe akatwitaba turamubaza niba umuryango waratanze uburenganzira bwo kugurisha naho buhagaze kuri kino kibazo Allo, salam alaikum. Allo, salam alaikum abla. Alaikum salam. Mwandishi wa habari anataka mimi niko na mwandishi wa habari pata kuzungumza na wewe. Anataka kuzungumza na wewe kidogo. Ngo muganire. Habari mama. Nzuri habari. Assalamu alaikum.
alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sasa hapa tunaikala kwa Isa, tulikuwa kuangalia jinsi mambo ya hii nyumba kuuzishwa na kuuzwa na Bumediene. Je, mlipana ruhusa kama familia, mlipana ruhusa ya kuuzisha hizi nyumba? Hapana. Barua tuliandika sisi, tunampa ruhusa ndugu yetu kuchunga. Kwa kuuza kwa sisi watoto wote tumekubali. Mwatanze ibaruwa mwanditse mwahaga umuvandimwe wanyu uburenganzira bwo gucunga inzu atari ubwo kugurisha? Atari kugurisha, cyese twese twabyumvikanyeho. Hanyuma wowe utekereza gute hanyuma yaze yagurishijwe ite, ubyumva gute niba yaramaze kugurwa? uyu muntu rwose no corrupt person. Uwe muntu yagiye uyu Bumediene, ariko ni mubyara wanyu? Yego. Komeza. Yego. Noneho agenda amaze kubona umusaza wacu yamaze gupfa, ajya kuhimba amahimbano avuga ko ari we waguze nawe inzu. Kandi twari twamuhaye gusa umusaza wacu twamuhaye gusa ducungire gusa, nta kugurisha kurimo. Nibaruwa ifite Isa Spirie are approved na government of Rwanda. Yarayi translatinze mu Kinyarwanda. Nayibonye n'ubundi mo ndayireba, yasemuwe na niyo mugabo Cyprien professor. Yes ya. Urumva aragenda gusahimbira umusaza wacu, bagenda bakora ibintu by'amafuti ngo ni ba noteri, ngo babeshera noteri, babeshera sinzi n'abandi bose, bashaka abantu hirya no hino kugira ngo babikore nyine bigire, ngo babeshe ko byabaye nyine. Ko none se mu manza ko mutsindwa bimeze biti? Byatubeye amayoberwa n'ukuri kw'Imana. Turagenda mukuri ari kuri kabitsinze. Nk'ubishaka kukubwira, yagiye akora amahimbano, forensic irabyemeza ko ari amahimbano, ariko ku bucamanza arabitsinda. Urumva ibyo bintu ntabwo bibaho. Hanyuma se Bumediene niyifuza, niba mushaka gusubirana inzu, Bumediene niyifuza ko mumusubiza amafaranga yatanze, muriteguye? Hanyuma se buriya bukodi yari yafashemo, inzu yarayikodesheje imyaka n'imyaka, arimo kurya amafaranga. Ayo mafaranga se tuzayamuha, ntanzo twamuhaye twebwe. Ariko none imyanzuro y'urubanza Bumediene yarabatsinze ko yaguze, mwabyakiriye mute n'abavandimwe bawe? Ntabwo twebwe tubyemera. Ntabwo tubyakira, ntabwo tubyemera. Hari icyo muteganya gukora nyuma yaha? Hari icyo muteganya gukora nyuma yaha? Yes. Ni nk'iki? Turashaka rwose kwinzu turakomeza imanza, turayikomeza. Nta guhagarara, we will not give up. Hanyuma se kuki mutishuje musaza wanyu ngo mubaze niba yarariye amafaranga y'umuryango? Oya, amafaranga umusaza wacu nta mafaranga, ahubwo umugore we na Bumediene bo babyumvikanyeho. Umugore wande? Wacu nta nubwo arimo. Umugore wande? Umugore wa musaza wacu mukuru. We yabogamiye kuri mubyara wanyu Bumediene? Yabogamiye, yes. Mubwirwa ni kuki bitaba, hari ikimenyetso mufite cyaba kigaragaza ko umugore wa musaza wanyu ni iki cyaba cyarabimuteye kubogamira kuri Bumediene, cyangwa yabogamiye ari ukuri? Oya, yabogamiye Bumediene, hari n'urwandiko, mbese niwo wakiriye amafaranga 500,000. Ayahawe nande? Yes, na Bumediene. Agura inzu cyangwa arayiki, yitwa yiki? Ngo na amafaranga ngo yari yasigaye,
ngo ayaha umugore waramubwira ngo yazana ayo mafaranga yazane bari kumwe na Boumediene bafatanyije. Okay, ikibazo cya nyuma mama, hari ikibazo kidasanzwe mwaba mwaragiranye na Boumediene n'umuryango we? Mbese gukora family gathering yo kusubira muri ibyo. Oye twagiye muri family. Turababwira tuti rwose mubwire uyu Boumediene yagaruriye inzu. Agarure ku neza ku mahoro. Ntabwo dushaka ibintu byo kujya mu manza cyangwa igihugu kuko turabavanyemo. Uzi ijambo yavuze ngo nubwo mwazana juji kuva mu ijuru nta nzu nzabaha. Juji niyo bazana umucamanza wo kuva mu ijuru. Yes, yarabivuze. Kuki mubyara wanyu yirenga kirahira gutyo ni ikihe kibazo cyaba gihari? Erego uyo muntu ahora yirata avuga ngo ubuyobozi buri mu maboko yanje ngo nubu muzagera kwa president muzansita nuko ahora avuga. Yego murakoze cyane mama. Rwose urebi usuzume nizo mpapuro zose twazirebye zose. Hari naho umugore umva witwa Omar sibyo? Yego Omar. Ya Omar. Naam. Reba hari urwandiko ndashaka kukwereka isa aho umugore we yatanze ruswa. Umugore wande? Bafatanije na Boumediene. Umugore wa Boumediene nawe yatanze ruswa. Ariko barabiburanye n'umugenzacyaha wariye ruswa arafunzwe niko nabibonye. Gakwavu Honor. Gakwavu. Kandi nibo bayitanze. Urebe uri arafungwa barabarekura. Nicyo kibazo mufite byababereye amayobera ko watanze wahawe ruswa yafunzwe hanyuma wayitanze agasigara. Icyo tuzakibabariza nanjye ntabwo nkora ngenyine. Ibi turi kuganira birajya ku karubanda abantu babirebe kuri cano hanyuma bazagenda batungana baduha inyunganizi. Wananchi n'abandi bavuga ikinyarwanda hose n'ibinashoboka tuzagishyira mu cyongereza no mu gifaransa hanyuma abantu bafatikanye umuryango wongere usubirane. Yes, turashaka ko na president rwose yaturenganura turashaka byumve. Mzee Isa nabonye iyo muganira na mubyara wawe n'umugore we muba mutungana intoki numvise ngo mwatunganye bagutunze n'inkoni byo mubyakira mute nk'umuryango? Umva nkubwire Imana yo mu ijuru je ndi umuntu ukuze sinanamubeshera urubanza kuba rutangira yirirwa antuka kubigo aza antunga n'inkoni akafata gakoni yakwe muri Tanzania akajya kantunga ariko ako kakoni sinzi icyo kagamije. Agakoni muri Tanzania uvuki mu Rwanda nta mashyamba hari agakoni nibarika kirabura. Sinamenya ko ari inkoni y'igiti sinamenya ari inkoni y'iki. Urumva jewe ndumva birandenze. Umuyobozi executive wa Kigabiro yarayifashe iri ku murenge wa Kigabiro. Iyo yagutungaga. Hanyuma ko nabonye wowe ari n'umugore we mutungana intoki ese ntabwo tatunganya intoki. Urumva njewe icyo mbaza urabona ko yanukaga na hari yangira gutya agira gutya nukuvuga kugira gutya ni kitusi kibi. Uranuka ku mama wanjye uratuka umubyeyi w'umuntu umuhanyiga utuka umubyeyi w'umuntu aratwambira ibyacu no kututuka. Ese urumva mvuye ku murenge izira ngeso nagwazirese yongera tukajya tuhura antuka gutyo njya kuninkuza ku karere mbonana na meya naramwandikiye na menda babonana niuza reception ndazifite. Urumva ndajyayo mbonana na ntuza na meya ko mubirobye ndabimutekerereza arambwira noneho uzaje kubiriba njye ndavuga naho uzajya kubera ko uriya muntu aho murega hose nta kige ntago bamuhana. Kwa meya wari uyizeye iki wizeye kwa meya kugira ngo andeganure ariko ntabwo yakurenganura meya yakurenganura nje kuri bunagiyo ikigwa cy'inkingi yego
bamwe uzaje kuba bakuru bacuruzi babacuruzi kuko ngiye kubakuru bacuruzi batelefona executive abagayana ntabwo gikorera hano azana ndabimwereka urakavuga iyi nkingi turayifatanyije ndavuga nago n'inzu urimo nago ari yawe ni turayifatanyije gute. Okay muze ikibazo cyanyuma kubugyo nagiye na kwa guverineri ariko koko guverineri sindana mubona naragiye kenshi ariko bamaye reception kuza mubona ariko nagusinda namubona. Muzehe ibibazo byanyu by'abamuryango wanyu benshi barabizi ariko nabonye abanyonzi bisibagire bambwiye ko ngo icyo mupfa na Boumedienne ngo yaba ari uko atashatse umwarabukazi. Iyo mugore wanje ni umunyarwanda hano umugore umunyarwanda ibyo bibaho ko abona amatakira ngo yumze igushaka kuambura ego sabara gutelefona saba arongeye halo ona niko na hapa halo mama speak loud shiramo loud halo yego mama. Halo, unasikia? Nasikia. Unasikia? Yego. Vipi habari yako? Pasa message, pasa ujumbe hapa tuko mu studio za KOP na Inego TV. Imekwaje? Niko Rwamagana, niko na Isa, tuko tunaongea na watangazaji wengine. Tuliongea mambo yote, makaratasi tumeona, Boumedienne tumemuona, bibi yake tumemuona, na shahidi mmoja Hassan tumemuona, alafu na wewe tunataka ujumbe wako. Mimi ujumbe wangu ni kwamba hii nyumba hakuna family imemuzia nyumba. Na kama yeye anasema family imemuzia nyumba, alete contract ya watoto wote wamesign kama hii nyumba wamemuzia yeye. Donc abana bose ba sultani baterane yerekana imikono yuko abana bose uko ari barindwi basinye. Nibi arimo kubwira watoto wote yani rusange abana bose ni na ujumbe mwingine kwamba ingekuwa kama yeye anajua amenunua nyumba kwa family, siangeenda kufanya karatasi za uongo za kwenda kwa mtu wa dini na kwenda kwa notary bila familia kuwa hapo na kwenda kubadilisha karatasi ya udongo bila kwanza kupitia kwa familia na notary. Akabadilisha udongo alafu ndo akaenda akachukua barua ya notary na akachukua watu ambao si watu wa family. Ni watu ambao sisi hatuwajui. Wala mimi simjui hasa ni sura yake wala simjui ni nani. Uragira uti byakobye kwerekana imikono y'abavandimwe kandi impapuro afite ntago ari umwimerere cyane cyane ko ngo abahamya mu bugure ari abantu bakure nta muntu wo mu muryango urimo nibyo uvuga. Mwambi mu Kiswahili mu Kiingereza. Okay. Bari mama kama familia hamukuwaza mambo ya kukusanisha familia ule ni cousin. Have you been thinking about mediation in the family because the other Boumedienne is your cousin for all of you 7 from Sultan? Even if he's our cousin, every document has to go through the proper channel. You cannot sell a property even to your brother. You have to go through proper documentation. You have to go through notary, inviting the whole family, because this is not a one-person house. It's 7 children. 7 children. I cannot. Yeah. So we can anywhere you go, anywhere in the world, you have to have a proper documentation. Even if it's your brother, even if it's your son, if it's your daughter, you cannot sell something without the documentation.
if we don't count that. Okay, thank you. Yeah. Twari tugeze ku kihe kibazo? Tugeze ku kibazo by'inkoni simbi. Inkoni twari twayivuyeho ahubwo twari dusigaje kumenya ngo nari ngubajije ngo Bumediene umuryango hari abavuga cyane cyane abanyonzi biyo za Cyaruhogo barimo batubwira ko Bumediene mu muhora ko atashatse muri bene wanyu. Ubavuga biki? Ibi byose no kubesha n'amatakira ngo nze. Naje umugore w'umunyarwanda mufite hano. Okay. Umuryango kutarasohora mu nzu. Ibi byose amatakira ngo yitwaza amatakira ngo kugira ngo abeshe ubuyobozi ko ari iyo mpamvu kadatariyo. Mwigeze mutekereza guteranya umuryango mukiga kuri iki kibazo mu gifatira umuti? Twarababwiye abanyamuryango uyu muryango nawe yaranze kumva. Niba mukuru bita Nasoro yambwiye Imana izabafasha uriya numwambuzi ariko Imana izabafasha. Nasoro yari ure wasinye Nasoro yari mukuru we. Nasoro wundi mukuru ababyeyi be abandi bavandimwe ba Bumediene mwigi icyo kibazo bavuga muki? Bavuga ati uriya muntu numwambuzi n'umuntu mubi kubereka twari ibintu by'abantu arabitwara ku ngufu ni ngufu. Hari ubundi bunararibonye hari abandi yaba yarambuye mwaba muzi cyangwa no kuvuga gusa? Reka nkwereke ngira iyo Paputurasi ura muzi Kigali. Yego iriya nzu ya Jombo Paputurasi yaragiye yandikisha amazina yase. Mbese yakoresha amayeri yandikisha amazina yase igihe bandikisha gutaka kugira ngo papa amaze gufa agashaka kubwira gute kugira ngo ayitirire. Barabiburanye? Oya nta kibazo. Urumva mubyara wanje bita Salumu atuyare hirye nashaka yarafatanje n'amuramu ashaka kumwambura inzu ye. Urumva ya telefone abahindi baraza batuma abakozi babo uramukuru we Nasoro aramubwira ibagirwe nushire papa wanje mu bibazo aryamye inzu ni y'abahindi orojya kuyandikisha imitungo ya data itariye. Barajyana ku murenge barayihindusa ishobora mu bahindi. Jombo Paputurasi ni nyina ngo yari umwe mu banyamigabane ba Itexirwa n'umuhinde nanjye ndamuzi bavukiye na Rwamagana w'abanyamigabane. Donc umutungo we bari bashatse kwandika ku muryango wa Nasoro wabona Nasoro witwa Abdalahila aragenda arawandikisha ariko papa yatabize indi yabihakanye kuko uriya mpuza Nasoro yaramubwiye wowe reka ubujura bwawe iyi nzu ni y'abahindi ujya kwiyandikisha mu papa yaryame njewe aho aryamye niko yarapfuye ati nagushora kumushira papa mu bibazo ari niyo simbishaka ugomba kusubiza barajyana niyo Saru barajyana inzu bayisubiza mu mazina y'abahinde bo kwa Jombo Paputurasi. Hari ikindi kibazo kadusoza sema turashaka rwose ko perezida turenganura twararenganye batumbura inzu yacu kandi nta n'ubugure twari tufitanye n'uyu Bumediene ariko atumbura inzu yacu. Okay, ndabyizera ko yabyumvise naho yatabakurikira iyi cano ashobora kuba afite abamuri hafi abo bakorana bashobora kuzamubwira ko hari ubutumwa tumubwire ko ari inde ubumuhaye aherereye hehe? Sabaha ari muri Oman. Okay. Asante sana. Okay. Sawa. Mzee arakoze rero mushiki wawe gutanga ubutumwa nawe rero ugira ubutumwa utanga impapuro twazinyuzemo bihagije. Nanjye nkuko bivuze Bumediene twaganiriye uriya witwa Karingana twaganiriye tuzagerageza kubisesengura amavandimwe tanga ubutumwa. Nanjye icyo nshaka yego icyo Perezida wa Repubulika Paul Kagame u Rwanda turasaba perezida ko aturenganira nk'umuryango wa Saleh Sultan isinzi uyu mugabo yagiye yabona byatubereye amayobora bituma inzu y'umuryango ibura ayitwara burundu ayigiriye. Urumva ayigiriye turasaba perezida wa Repubulika ko aturenganira nta kindi.
urakoze cyane rero murakoze cyane bakunzi Imana bamugisha bakunzi bakarejya Omar Pano ikiganiro twagiriraga hano mu karere ka Rwamagana akagari ka Cyanya tugisoreje ahangaha. Ibi ni ibibazo biri mu muryango, ntabwo ari bisanzwe ko ababyara bajyana mu manza bapfa imitungo y'umuryango, ni ibintu biba bitunguranye. Akagari ka Rwamagana nagaherukagamo n'ubundi naje mu bibazo by'abavandimwe bavindimwe kwa se na nyina basangiye amazina, ariko nabyo byaje kuza kugera aho birakemuka. Twizera ko nibi bizakemuka. Bakunzi bacu ba Intego TV Karegeya Omar Pano, muzadufashe gusesengura iki kibazo uko kimeze n'umurongo cyahabwa. Ntabwo ari byiza ko abantu bagize umuryango umwe bahora mu manza. Mwakoze cyane.